मैं Nzamara iminsi ingahe? Nzamara icyumweru. Shakila का ध्यान कौन रखेगा? Wowe uzasigara wita kuri mushiki wacu Shekila. वो छोटा है, गोली नहीं उठा सकते। Wowe uri muto, ntabwo wabasha ibintu biremereye, ntabwo waterura igikwa. Abana baba bagiye guhiga. Umukuru avuze atanu, njyewe ntabwo wabasha kwikorera ibiriyo. Agato kati: "Nanjye reka tujyane, nabishobora kubyikorera, nanjye reka tujyane." Nta shuri gafite, nta kindi n'ubundi kakora mu rugo, ni gato. Mukuru akabwira ati: "Ntabwo twajya mo." Ere atorore akana kakomeje imbere. Noneho mu kugera imbere, kari karyamye mu muyaga kuri ya ntebe yo hanze, kinjira muri gari ya moshi. Gari ya moshi kumwe ziba ziparitse nijoro, nta bakiriya zifite. Akana dore ngo karinjira muri gari ya moshi, akayicara muri bisi iri Nyabugogo. Uri kumva icyo nshaka kuvuga? Ahunze imbeho, agasinziriramo, nta mugenzi n'umurimo. Akaza gukanguka yagiye muri bisi saa 8 z'ijoro, agakanguka nk'izindi saa 10 z'igitondo ku manywa. Ari hehe? Ari nka za Nyamasheke iyo kuri. Cyangwa ndagira ngo ukurikire filime. Umwana arabyumva, arabyihorera, ariko ikigabo kiravuze kiti: "Urakoze cyane kuzana umwana nk'uriya." Ati: "Uriya mwana neza neza ameze nk'uwo bari bari gushaka." Bigaragara ko bano bantu atarabagira neza. Muri hano bantu, umuntu akugirira neza ntacyo mupfana. Jya uvuga atari ni umukozi wayo, ni umukozi w'Imana, cyangwa se ni umugira neza. Ariko nanone wongere ucengacenga, uvuga ati: "Ubundi uyu muntu ni muntu ki?" Ngirira mu watanze, ariko vipize ku mugani wanyu. Akana karabumva. Umugabo ati: "Karakana neza neza kameze nk'umwe bashakaga." Bivuze ko mu yihe ntara? Ganesh तेरा कौन से जिला में? Umva, uturuka mu kahe karere? Akarere umwana gutya ntabwo yaba akazi. None se wa mwana we, mama wawe bamwita nde? Ami. Mama wanjye bamwita mama. Umva nawe, babyeyi, murajye mubwira abana amazina yanyu muba uzi. Ati kandi iki kinyamakuru iyo gisohotse kirebwa na miliyoni 10, gisomwa na miliyoni 15 muri Karikuta. Ati: "Twaramamaje, turakurangisha muri icyo kinyamakuru." Mbega ni nk'agasobanuye. Ati: "Twaramamaje." Urabizi, agasobanuye iyo nsohoye filime irebwa na miliyoni ntazi nanjye ubwanjye umubare, kuko zigera no hanze y'igihugu, hirya no hino. Ati: "Twarakwamamaje hirya no hino mu kinyamakuru gisomwa na miliyoni 15." Mbega ni nko kwamamaza inama ugasobanuye, uba uzi kuri burebwe n'ingeri nyinshi. बहुत सारे लोग। Urabizi, uno mujyi wacu kari turimo miliyoni nyinshi cyane, ariko एक भी जवाब नहीं आया। nta muntu umwe wigeze udusubiza ngo atubwire wenda ngo warabuze. दूर है। Naterega nurukane kure cyane. एक जवाब। Umva wa mwana, nta muntu n'umwe wigeze udusubiza atubwira ko akuzi. Mummy के पास जा। None se mama wanjye nawe ntabwo yabasubije? Oya. Kumbe uyu mwana disi, abantu bagiye kumurangishiriza mu binyamakuru, kumbe mama we nta nubwo azi gusoma, kuko n'umwana ntiyize. Wumvishe? Niyo mpamvu burya nujya kurangisha ikintu cyangwa kwamamaza, jya ugera mu ngeri nyinshi, kuko nko mu gasobanuye n'abatarize barakareba. Ariko sinzi ukuntu mujya kwamamaza mukagarukira ahantu hamwe gusa. Mwazanye inote tukarya. ढूंढा है वहाँ Australia में। Ariko twakuboneye ahantu waba muri Australia, hari umuryango ushaka kugufasha uba muri Australia. तो Australia कहाँ है? Ese Australia uza ahiba? Reka reka, ahubwo se reka makwereke. Umwana nkuriya w'umuraro ku muhanda, kuza umubwira ibya Australia, babaza ingangi y'ahantu iri. Ati: "Hari umuryango ushaka kukurera, umugabo n'umugore." Umwana mukamuha ifoto y'uwo mugabo n'umugore bashobora kuba bamureba, bakamubera nka papa na mama. Iyi foto akamara igihe nawe ayigaho, ayitekereza, akavuga ati: "Ese kuko bano bantu bambera nka papa?" Biri kuvuga uyu mwana, wibuke yabayeho marine. Tugeze mu ruzungu. Kano ni akawe, bamuha impano. Good on the plane? Waje mu ndege? Yeah, good. Byiza cyane. Umuryango wemeye kumurera w'abagira neza. This is Mommy and Dad. Uyu ni mama, nanjye ndi papa. Is so happy. Umwana agaseka kagatwenge gace hejuru y'agahinda. Njye se mbyarwa n'abazungu, ndi umuhinde gute? Ati mukuru we Gudu yaje gupfa wa munsi batandukanaga muri rya joro. Mukuru amubwira ati: "Ndaje ngo usange hano." Mukuru we ngo nibwo yaje gupfa agonzwe na gari ya moshi. Wa munsi mukuru amubwira ati: "Ndaje ngurebe muvandimwe buryamye hano." Burya mukuru we Gudu gari ya moshi yahise imugonga disi. Burya nta nubwo yari no kumutegereza akamubura. Ati mama we, mama wa Saru, ariwe bitaga Kamura, ati ntabwo yigeze abura ibyiringiro, yakomeje ategereje ko umwana we azagaruka akamusanga mu rugo, ndetse nta nubwo yigeze yimuka mu rugo, kuko yaravuga ati: "Nimuka mu rugo, umwana wanjye igihe azagarukira azambura." Wumvisha ababyeyi ukuntu bagira icyizere? Mama yakomeje gutura hahandi. Ati mama yakomeje rwose kumva uburyo yari yabuze umwana we. Ati